Nitwa Nzeyimana Jean Bosco naturutse mu karere ka Nyamagabe aho ni naho mfitiye company yitwa Habona Limited dukora ibigendanye no gutunganya imyanda tukayikoramo amakara azwiho nka briquette n'ifumbire y'imborera ibyo ngibyo byose tukaba tubikura mu myanda then tukabigurisha ku baturage umushyikirano kuri njyewe ni uburyo bwiza bwo kugira ngo abaturage aba businessmen cyangwa se abikorera ku giti cyabo inzego za leta twese duhurire hamwe turebe aho tugeze nk'igihugu kubera ko twese tuba turi gusenyera umugozi umwe twumve politiki hari ni iyihe inzego za leta ziri gukora ibiki abikorera bari gukora ibigendanye n'iki twese mbese kugira ngo duhurize hamwe twumve niba hari aho bamwe bagomba gufasha abandi cyangwa se natwe ubwacu twumve niba hari ubufasha dukeneye cyangwa se niba tunabukeneye tugire uburyo bwo kubaza abo bireba kugira ngo babidufashemo umushyikirano w'uyu mwaka ufite topic nziza yadufatanije twiyubakira u Rwanda twifuza aho ngaho nanjye ni nako nza mu uyu mushyikirano kubera ko nzi ko mfite contribution mu cyaro nturukamo hari ibyo ndi gukora mu rwego rwo kugira ngo nanjye ntange umusanzu cyangwa se umusada kugira ngo tube twakwiyubakira igihugu so icyo naje rero ni expectinga cyangwa se ntegereje muri uyu mushyikirano ni ukugira ngo numve aho ibikorwa byanjye bihurira na politike dufite kano kanya mu Rwanda kugira ngo nanjye menyeshe leta cyangwa se n'abaturage baba bakurikiranye umushyikirano contribution nanjye nshaka gutanga kugira ngo twese dufatanije nyine twubake rwa Rwanda twifuza